Mu gice cyabanje, Daria yari afite agahinda kenshi atangiye kubwira pasiteri ibyamubayeho. Gusa ibiganiro byabo ntibyakomeje kubera uwakomangaga. Ese pasiteri ko yari mu rujijo, byarangiye gute? Kurikira igice cya kabiri umenye uko byagenze. Ni karibu. Daria, wongeye kwirirwa. Ndiyo neza, pasiteri. So umbabarire, ntabwo nabashije gukomeza kuganira nawe kubera gahunda y'uriya mukristo wari uje, kandi nawe nabonaga yihutirwa, ariko nakomeje gutekereza, nzirikana amagambo wambwiraga n'ikiniga wari ufite. Numvaga rero nkwiriye kuza kukuba hafi kugira ngo numve ikibazo ufite. Niyo mpamvu nari hano mu biro byawe. Ariko njye ndumva nta byinshi mfite byo kuvuga, ko ibyo mwakoze murabizi kandi mwari mwabyumvikanyeho. Ariko Daria, ndagusaba ko waza kugabanya amarangamutima. Ndabizi urababaye, ariko nushyiramo kurakara no kubabara ntabwo ndi buze kumva icyo ushaka kuvuga. Urahora umbwira, uranshinja, urambwira gute? Ntabwo, please, bwira, ntabwo uri kubyumva. Ariko pasiteri, ntabwo nari nzi ko nawe ushobora kwijijisha. Nta soni, umuntu w'Imana! Cyakora Imana imbabarire kukubahuka. Daria, ariko ndumva ndambiwe guca ibintu ku ruhande kwawe. Nagusabye kumbwiza ukuri, ntabwo uri kumbwira. Icyo wifuza ni iki, Daria? Pasiteri, maranye iminsi ikibazo. Ikibazo cyise kandi? Komeza umbwire. Maze iminsi nta appétit mfite. Jesus. Kandi ndaruka cyane. Ikibabaje, nagiye no kwa muganga basanga ntwite. Yesu! Daria, niwe numva cyangwa ntabwo ari wowe? Ndarota cyangwa uratwite? Ugatinya ukuvuga ngo uratwite? Daria, usebeje itorero, usebeje umuryango, uhemukiye Imana. Iki kimwaro uzagikwiza hehe? Ndagira ngo umenyeshe ko warira wagira gute, uciye ukubiri n'umuryango, uciye ukubiri n'Imana, kandi ndagira ngo ube uciye ukubiri n'itorero. Harya uri umwana mwiza, twarakwizeraga, itorero ryarakwizeye riguha akazi kubera ukuntu witondaga. Urarira none dore utatiye igihango. Daria, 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 kutinya ukambwira ngo uratwite, kandi ubwo uraza kumbwira ngo iyo ndura ni iy'umwe mu bahungu muririmbana hariya muri korali. Urarira, ikosa wakoze ntabwo rikwemerera kurira, ntabwo rwose rikwemerera kurira na gatoya. Cyakora nkuko wanyizeye umbwira ko utwite, ngaho komeza umbwire n'ibindi, hanagura amarira umbwire n'ibindi nyine, umbwire n'uwayiguteye. Ubwo byose ni hahandi itorero ubwo nyine ryamaze guhura n'ibibazo byarangiye. Nyine igihe imvura yagwaga ukansabira lifuti, wa mugabo wubakaga. Gezaho, gezaho wowe mugabo! Urashaka kuvuga Alex? Ntumbwiye ko ari Alex. Alex we turamwizera, ni umukristo wacu kandi ni n'inyangamugayo. Hoya, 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 hoya! Reka nizere ko atari Alex nzi. Jesus Christ, Alex twizeraga! Yego, niwe. Alex niwe wakora ibi ngibi? Mana, ubwoko bwawe burarimbutse. Alex, ngakomeza umbwire uko byagenze. Akose Nyine ibintu umuntu arabikwiza mu kujya Imana. Anyemerera kugeza mu Yesu. rugo, nyuma aza kunsaba ko twaciwe. Akabanza agafata ikarita yo kuri banki, Jesus. kuko yashakaga no kujya kuri banki. Shiwe. Tugeze mu rugo, yampaye ji ndayinywa gusa, numva nangiye gusinzira. Naje gukanguka nambaye uko Possible. navutse. Ye, Alex. Gusa ndumiwe, ntabwo nari nzi ko Alex, umugabo nizeraga, umugabo ufatwaga nk'inyangamugayo mu itorero, yakora ibi ngibi. Alex utasibaga amateraniro na rimwe. Gusa mbonye ko benshi biyambika uruhu rw'intama, cyangwa uramubeshyera? Oya, ni ukuri pasite, ntabwo nakubeshyera, niko byagenze. Okay, reka nkubwire rero, biragoye kubyumva, biragoye. Okay, ibyabaye byabaye, ntacyo twabihinduraho. Umwana ni umuziranenge, ariko gusa Alex agomba kubiryozwa. Iki ni icyaha gihanirwa n'amategeko. Ariko icyo ushaka kubwira dariya, humura, humura. Ikintu cyo kugusezeranya ni kimwe: ngiye kugufasha kubikurikirana mfatanyije n'ababyeyi bawe. Oya we, banyica, babimenye banyica we. Ese ushatse kumbwira ko ntabyo wigeze ubabwira? Ntubibabwire pasiteri we, niwe wenyine ubizi. Bagomba kubimenya. Oya, ibyo kumbwira ngo bakwica ntacyo bagutwara. Bagomba kubimenya, bakita ku buzima bwawe n'ubw'umwana utwite, ndetse n'iriya nkozi y'ibibi igahanwa, ikanacibwa mu itorero. Mva, nyemera tugende, reka tugende rwose. Pasiteri, koko ndabihinguka hehe koko? Humura. Ay, we. Humura. Papa amahane yose, naranyica. Dariya, reka nkubwire ikintu kimwe: humura, urarengana kandi ndabizi neza ko urengana. Niba kuko ibyo wambwiye ari ukuri, kandi nsanzwe nzi kuvugisha ukuri, urarengana. Ndabifasha kubyumva. Gusa iyo mbimenye simba naraguhaye kiriya kirura ngo kigutware. Okay, haguruka, haguruka, funga, funga, tugende. Cya mbere ni uko umuryango ubimenye rwose. Numva ay, ay, ay. Ntibyatinze, pasiteri yahise yatsa imodoka ajyana na Dariya mu rugo iwabo. Pasiteri byari byamaze kumurenga, atiyumvisha neza uburyo ki Alex, umwe mu bizerwa b'itorero witangaga muri byinshi, yaba yari afite ingeso karande igeza n'aho afata ku ngufu umwana w'umukobwa. Kuba pasiteri ariwe wasabiye Dariya lift byatumye yishinja icyaha, yiyemeza kumufasha kugeza Alex afashwe agahanwa n'amategeko. Pasiteri nanone niwe muntu rukumbi wagombaga guhuza Dariya n'ababyeyi be, dore ko Dariya yabatinyaga kubera igitsure bamushyiragaho. Mu kanya gato bari bageze ku gipangu cy'iwabo na Dariya. Okay, sorry gatoya nitabe iyi telefone. Hello? Yes, hello. Mwiriwe neza. Ninde tuvugana? Njye ndi pasiteri. Eh? Ntabwo ndi kukumva neza. Ye? Eh? Ngo iki? Jesus. Eh? Oya, oya. No, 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 no. Jesus. Oya, Pastor, oya, ntabwo ntikibaye. yapfa. Ntabwo yapfa. N'ibiki bibaye, pasiteri? Oya. Ntibibaho. Oya we. Okay. Sorry. Reka nze nonaha, ndaje mu minota 5. Vamo, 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 vamo. Genda, genda, genda. Ngaho re, pasiteri yabaye iki? Ese Dariya bizamugwa amahoro ko agombaga kumufasha amutaye imbere y'igipangu akigendera? Ese kuba yarahisemo kubwira pasiteri amabanga ye mbere yo kuyabwira ababyeyi, yaba yarahisemo inzira ikwiriye? Mu buzima duhura na byinshi, byaba byiza cyangwa bibi. Hari ibyo twizanira ndetse n'ibitugwirira. Ese iyo ari bibi, ujya ufata umwanya ukabiganiriza umwe mu bantu wizera? Impamba y'umunsi. George Washington ni umugabo wayoboye Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yigeze kuvuga ngo umwarimu ukomeye yahuye nawe mu buzima ni umubyeyi we. Ababyeyi batuzi kuruta uko twiyizi, yewe nta n'umwe ushobora kumenya icyatugirira akamaro nk'umubyeyi. Gerageza kumusangiza amarangamutima yose waba ufite, bizakurinda gufata imyanzuro utiteguye. Niba ufite umubyeyi cyangwa undi uri mu mwanya w'umubyeyi wawe, gerageza kumugira inshuti. Kora subscribe kandi no kukazogera kugira ngo ntuzacikwe n'igice cy'ubutaha.